yesi ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukobera umunsi mwiza reka dufatanye kugwiza ijambo ry'imana mu mitima yacu turimo turasoma za buriya mirongo inani na kabiri ndetse na mirongo inani na gatatu za buriya azafu imana ihagarara mu iteraniro ryayo icira abigira imana urubanza iti yo guca imanza zibera zita ku cyubahiro cy'abanyabyaha muce imanza zikwiriye woroheje n'imfubyi muce imanza ziringanura munymbabaro n'umutindi mutabaro uworoheje n'umukene mubakize amaboko y'abanyabyah umuntu wese uyobora imana ibitezeho imanza zitabera kandi bimutezeho kurenganura cyanecyane aatagira kirengera umuntu buryo ufite ijambo n'ubushobozi ntao aba akeneye kumurengera cyane kuko naweubwo yarirengeye nibyo atunze biramurengera nuwariwe biramurengeye -bira ariko hari umuntu utagira ibyobyose utagira kirengera impamvu ro z'ubuyobozi buba mu isi imana ibiutezeho kurengera abantu wayobora igiuguwybo ewayobora akagari wayoora umudugudu wayobora ikigo ewe wayobora no murugo iwawe wagira abakozi batagira aho bakurega wagira abanu re batazagiraho bakurega hari abantu ukuriye kandi ufite ijambo kandi icyo bavuzeo gishoboragushyira mubikorwa mu buzima bwabo ico imana ari gutegerejeho ni ukurenganura he kugira umuntumwe warenganira mu maso yawe ikintu gitangaje rero iozvuze ngo yemwe abigira imana iyo umuntu afite ubushobozi rwose shobora kwigira nk'imana kandi koko abafitemo imbaraga zishyira ibintu byinshi mu bikorwa yakwirukana umuntu arengana akagenda yafungira umuntu ubucuruzi bigakunda yakwimisha umuntu amahirwe yo kwiga cyangwa yo gukora bigakunda kuko muri uwo mwanya bahagaze mu mwanya w'imana niyo mpamvu imana nayo imutezeho ibintu bikomeye kugira ngo ashyire mu bikorwa imanza zitabera kuko ijambo rye rifite imbaraga zikora ku buzima bw'abantu benshi reka nakagira umuntu urenganira imbere yawe nubwo waba wifitemo izindi nyungu uzibuke ngo ni imana yashyize aha ni nayo yankuraho bigutere kurenganura abantu bose kubaha ibyo bakwiriye guhabwa baciye imbere yawe kuva ku murongo wa gatanu abo mbwiye ntacyo bazi ntacyo bamenya bagendagenda mu mwijima imfatiro zose z'isi ziranyeganyega ni ngiye wababwira ngo ni muri imana mwese muri abana bisumba byose ariko muzapfa nk'abantu muzagwa nk'umwe mu bakomeye mwana haguruka ucirisi urubanza kuko uzagira amahanga yose umwandu wawe iri jambo ryari risobanurwa mu buryo butandukanye ngo ntigihobwe ni muri imana mwese abana bisumba byose mu busobanuro bumwe abantu batanga ni uko ari twebwe ribwira abana b'imana abana bisumba byose ko natwe dufite ubushobozi bw'umwana muri twebwe ariko mu bundi busobanuro bwa bibiri na none havuga aba bantu bigeranyije nk'imana ko mu by'ukuri nubwo bigeranyije nk'imana bakaba bafite n'ubushobozi ariko bapfa nk'abantu nk'abantu basanzwe hano ni kokuri umuntu ashobora gukomera cyane uyu munsi wa none ariko ejo wambushaka kureberwa uko byagenze cyangwa za mbaraga zimukomeje akazamburwa rwose ni uko nguko muntu kimeze niyo mpamvu bidukwiriye kwishingiriza ku kumana umunsi ku wundi kuva ku murongo wa mbere wa za mirongo inani na gatatu iyi ndirimbo ntizabure yazafu mana ntuceceke mana ntuhore ntiwirengagize kuko abanzi bawe bagira imidugararo abakwanga babyukije umutwe bagambirira imigambi y'uburiganya ngo bagire nabo ubwoko bwawe bagire inama aburindisha aburindira mu rwihisho baravuze bati nimuze tubarimbure ishyanga kugira ngo izina rya israel ritibukwa ukundi ni kuko isereri yagize abanzi benshi yewe na n'uyu munsi kibafite rero arimo arasenga atabaze imana kugira ngo imana ibarengere izi nama mbi z'ababanga ze gushyirwa mu bikorwa nawe byaba isengesho ryawe abagizi ba na bibazahora ku isi iyo umuntu atarahura nabo agira ngo ntibahari ariko abantu bagira nabi babaho kandi nabo si bo nasanze nta muntu wapfa kwibwiriza kugira nabi ahubwo aba yarunguriwe n'umwanzi afite ibizamu babaje kuva kera afite uko yakorewe nabi hanyuma umwanzi nawe akamuhindura igikoresho kikomeza gusohoza inama mbi cyangwa n'imigambi mibi ku bandi bantu hanyuma abantu bakabaho bababara bababara cyangwa bababazanya ariko ibyo byose umwami imana afite imbaraga zibihagarika cyangwa se zibyimira mu nama mbi zanakorwa rwihishwa ntizifate nk'uko uyu muntu arimo gusenga ngo bagiye inama bavuga rishireho burundu ariko se witeka ku murongo wa gatandatu ngo kuko bahuje umutima wo kujya inama nibowe basezeraniye nibo abanyamahema ba edomu nabishimayeli kandi niabamowabu niabahagari nibagebaru iabamoni nbamareki niabafilisitiya niabatuye tiro abashuri na nabo bafatanije nabo batabaye beneroti ubagire nk'ibyo wagiriye abamidiyani wagiriye sisera na yabini kumugezi kishoni barimbukiye endoru bahindutse ifumbire ry'ubutaka uhindura abatware babo nka orebu na zeru imfura zabo zose uzihindure nka zeba na zurumuna aya ni amahanga yose n'abami bayo uw'iteka yagiye atsindira ubwoko bwe rero barimo barasenga bavuga ati man aba baduhaguriki uyu munsi nabo bagire nk'abandi watsinze uyu munsi bahindutse ifumbire y'ubutaka uko ni ugusenga kwabo kuva ku murongo wa cumi na gatatu kuko zavuze ziti twiyendere ubuturo mana yanjye ubahindure nk'umukungugu ujyanwa na serwakira nk'umurama utumurwa n'umuyaga nk'uko umuriro utwika ishyamba nk'uko ibirimi by'umuriro bitwika imisozi aba ariko ubahigisha umuyaga wawe ubateze ubwoba umuyaga wawe wishuheye wuzuze mu maso habo ipfunwe ry'igisuzuguriro kugira ngo bashake izina ryawe witeka bakorwe n'isoni batinye iteka ryose bamware barimbuke kugira ngo bamenye yuko witeka ko ari wowe wenyine usumba byose utegeka isi yose amen nubwo barimo basaba guhora ko imana yahora ariko harimo akantu keza abavuze ngo nibagira isoni nibagira ipfunwe bazahera ko bashake izina ryawe witeka bazamenya ko ari wowe ni koko mu makuba mu byago byazanywe n'amahitamo yacu mabi hari igihe dukuramo kumenya imana tugomba turananiwe tukumva ibyo twakoze nk'ibyaciyemo turarushye tumva dukeneye ubutabazi bw'imana byagiye bitubaho abantu benshi byagiye babaho bakagarukira imana mu by'ukuri kuko nta yindi soriso iyo basigaje nta kindi gisubizo basigaje bagerageje byose bikoreje mu bapfumu bikoreje muri ibi bisa nk'ibyanzi birananirana hanyuma baravuga tumva reka dushake uwite kanoni uwo turebe rero iri senyesho ry'uyu mwanditsi wiza buri arimo aravuga ngo yego ntibakorwe n'isoni ntibamware imana ni ariko kandi ibyago byabo ntibibatere kuguhindukirira bagushaka ko ari wowe uwiteka imana yonyine icyadu ibyago byacu bikajya bidusunikira kuwiteka hari n'igihe abantu babihindura urwenya bakavuga ati useka usigayo senga cyane wagize ibibazo ese wabaye iki ese mfite ingorane mu kazi ese bimeze bite icyadu abanye bose ahubwo bagahungira kuwiteka mbega ubwogero bukwiriye mbega ubwogero bwiza mbega ubwogero budakiza uyu mubiri gusa budakiza n'icyo kibazo ujyanye yo gusa ahubwo bikiza n'ibyo mu bugingo buhoraho imana iguha urakoze kuba mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza